Reka nkuzanire agatebe wicarire. Ubwo kazanywe nawe, Yesu arajya mu ijuru. None uyu munsi nakererewe ku kazi baranyita 2:30. Matandiko, ndebera ka gapira k'inzoga ngende ndebera, gira vuba gira vuba. Kirapfa kwambara aka kenda nubwo kari gusa nawe. Kubwira nubwo size umwana atarabyuka. Maze iminsi numva ngo hari ubugabo buri kuza hano, ako nzasanga hano usibye guhita ashaka ishoka. Se mugabo mwiza, nigeze nguca inyuma njya usibye guteranya n'abantu. Sawa kagenda, ariko ujye ukurikiza ibyo nkubwiye kera, kagenda ku kazi. Reka nawe ugire akazi keza. Ngo akazi keza, yangiza amahirwe ruragiye. Kanze mpamagarire sheri wanjye wundi ngize. Bimeze bite? Bimeze neza. Uri gukora iki? Cyahise ko ngize amahirwe rwa rugabo rugiye wakantera. Nicyo se kuko ruraje koko? Sha dore ruragiye n'agapira kari gusa nabi ko mvuye kuga. Ntabwo uri kumbeshya kuko Umva sha, usubwo ukumva aho nakubeshya. Mbana n'ibiraya hano. N'ibintu nari ndimo, dore hari n'amakamyo nari ntumije, reka mbe nyihoreye ndaje twibona, reka ntabwo nakubwiye rubara ruranakubeshya. Mbana Sha n'ibiraya kera hano. ndabibona ahubwo. Sawa nta kibazo, nyuma y'umunota rero uvayo, umunota utakugeraho nta kibazo. Sawa ntari n'undi. Sha ndabona utambeshye, menya yagiye. Ufite n'inzu nziza. None se ubwiza usigaye uhagaze. Ye baba we, sha uyu mugabo wawe sha ari ibishoboka sha, njye mba numva nakujyana mu mahanga tukamucika pe. Ntabwo ibi bibaho na kare kare kare. Yampe ukuntu nari ngukumbuye. Umva nanjye noneho uburyo nari ngukumbuye ni ukuri. Mbana n'ibiraya. Ahantu hose ni seriye. Uyu mugabo ashobora kuba asamba. Ariko pe nta kibazo, nese Reka nkuzanire agatebe ahubwo wicarire. Ubwo kazanywe nawe, Yesu arajya mu No, no, no. Uyu mugabo ashobora kuba asambana. Rwanda rufite abana. Yego ku Mana yanjye sha. Uyu mugabo ashobora kuba asambana. Muri iyi minsi se wari uri mu dukira. Twahese ko nabuze n'icyo nkora uko rubera uru rugabo. Si uriya mugabo wawe, ariko njye reka nkubwire. Njye ndashaka noneho. Njye ndashaka kuzagukorera buri kimwe, nkutuze mu itaje mujyane, ubundi ndashaka kuzagusohokana ku mazi, ubundi ngire. Bafite inyogo ye yogamo. Ubundi wazagakatiye divorce imbere cyane tugahita tujya kwibanira. Sha nanjye nabuze naho nagahera, gusa ngiye kugata nanjye. Kure mwiza, tetire agasura, noneho ngiye kugira nkwemeze ko uriya mugabo wa nani ubu butetire bw'igihumbi, noneho ngewe bitewe n'amafaranga afite ngewe ndaje hari utudirede tw'ibihumbi nka 50, urumva tutakubera, ariko nawe tugasirimuka nyine nk'abantu b'abanyakigali tugiye ku mazi. Rekane n'uriya mugabo, ubundi se yagiye mu akazi ke ngo kameze gute ubundi? Numbaze niba ari ako koza imodoka, niba ari ako koza amagare. Sha nanjye mbona agenda. Ego ko koza imodoka, mana yawe. Ibaze umukobwa mwiza nkaho yarashakanye n'umuntu woza imodoka. Alo papa, dore cya kigabo cyicaye na mama ku irembo. Jesus is Lord. Nibyo rero njyewe nakubwiraga. Uzi ko kubera kuganira nawe n'amasaha 400 yashira. Njyewe ntabwo reka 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 reka. Ninde?